amatesite utangiye kwitwara neza wayatsinze uri umwana uri kuzamuka neza cya kibazo cy'ubushize cyaribagiranye none hajemo n'ibindi by'inzoga ntabwo nzi umuntu warafashe n'inzoga agashyira mu kanwa rero niba ari n'ibyo ngibyo ugenzure inshuti zawe niba atari zombi sibyo nta kibazo tugiye kubyigaho turebe ntabwo ikarabageze uhita bakirukana twarahita bamwirukana byo iriya nzoga animatira akisanga muri kiriya kigabo uriya mwana aratagira iwabo ubwaya nyine bagiye kohereza iwabo Fabio, nawe usigaye muri to bana umunsi ndaguhitana ntabwo nshaka no kureba mu maso yawe usanga hariya ku rugo ntabwo mubaza ngo muri wasa ntabwo cyage karabageze uhita bakirukana ndakasa twarahita bamwirukana byo iriya nzoga animatira akisanga muri kiriya gikabo uriya mwana aratagira iwabo ubwaya nyine bagiye kohereza iwabo akora akantu twagakoze neza ariko buriya hari umuntu watubonye biragaragara ko nta muntu watubonye hariya turamukosoye nari hanze nari ndi kubyitegereza neza nta muntu mva gahunda ni ukugira uti kugatema ahe tata baramutema bivuge neza ariko salamu basa salamu animatiri nta kantu k'agafunguzo abantu ushaka kureba akantu hariya muri burasi shobora prefera agasigiye sekreteri maybe akabona gute niba bajya kuri sekreteri akagura bagisha ngo se kwinjira biba byoroshye karibu none se bite ni fureshi abanyeshuri bawe mbere kwitwara bate abanyeshuri banjye nanjye ndi kubona rwose sinzi saba ntacyo bakambanza njye kureba oya buretse gato ese reka mubaze uriya mukobwa witwa Fabiola uramuzi umunyeshuri wiga cyane ndamuzi uriya yundi bafitanye inzoga ese bimeze bite imyitwarire ye imeze ite nyine njya mbona mukunda kuganiraho gatoya ushaka nyine umbwire amakuru make yakoze namuganiriza ubundi uriya mukobwa yatangiye ameze neza ariko nanjye ari kuntunga ese uri umuntu yambwira hehe wambwira hehe ukumva umunyeshuri yoba yakunanira rega nkanjye nyine nk'umuyobozi iyo umwana w'umukobwa ari kwitwara nabi irambagana yaba mu kazi yaba mu burere biba biri kumbangamira wowe genda wicare tuze nurangiza umuhamagare araza umugira inama kandi agomba kumva arumva se agomba kumva na kera yarumvaga sinzi ibintu byamuhinduka abanyeshuri bakumva barakabira kabisa nta kibazo ugiye kureba sekreteri nze nikozeyo sawa simbohore babane cyane kiriya kibazo cy'inzoga bafatanye mu gikapu cyawe ngo bimeze bite nanjye ntabwo nza nyine ahantu zaguye ziriya nzoga reba mu matesite utangiye kwitwara neza wayatsinze uri umwana uri kuzamuka neza cya kibazo cy'ubushize cyaribagiranye none hajemo n'ibindi by'inzoga nanjye ntabwo nzi n'ukuri pe ntabwo nzi umuntu warafashe n'inzoga agashyira mu kanwa rero niba ari n'ibyo ngibyo ugenzure inshuti zawe niba atari zombi sibyo nta kibazo tugiye kubyigaho turebe ibyo ari byo usanga ngaho muri classe Jereme shabo numiwe pe umujura n'iki burya Fabiola ajya mu nzoga kuzima ariko ntabwo ari ikibazo kuri we ibyo ntabwo byanunguye sha byanunguye njye nabonaga yigize umuntu ese ubona no mu maso bitamugaragara ko nabonaga yigize umuntu w'umutagatifu witonda kandi yisubuye njye nawe utagatifu njya mubona neze niko twigaragariza ariko oya igiteka n'iteka mubona nk'agashitani imbere yanjye reka nawe jya ugabanya wenda ntabwo tumukunda ariko nyine reka njyewe mba mbona n'ubundi azi ntabwo byaba byanunguye reka njyewe byanunguye pe gira ibyo utungurwa nabyo byanunguye erega ese ubu yagendana na kakara ntazina kari kakara
nyine yanywa inzoga kugira ngo urukundo ruzamuke cyane. kugira ngo mukunde. Ndi kumva murwanya kundenza pe. Sha nyine ntabwo byantunguye kuba nywa inzoga ariko ubundi kumva byagutunga. Ahubwo twigire muri classe kuko nyine ubundi kumva ntazi. Fizo uzi ko Fabiola bagiye kumwirukana se? Ko byagenze Nyine basanze inzoga mu ibage ye. ntabwo bishoboka. Birashoboka. Wari nabyo bidashoboka. Mbese Fabiola n'ufite ibage y'umweru Ya. yawe ntiyabwikanye. Wapi niyo Fabiola ariko nyine baguranye amabage. Bigenze ute? Buke bwose nayishyize mu gikapu cya Fabiola nzi ko ari igihe kandi shaniye kuya amata ku munwa. Ikibazo cyo afite cyane n'icyo kubwire ko wewe iranzuka niwe wazishyize mu gikapu cyane. Abapiranye ntabwo nzi ukuntu zagezemo pe. Nabyumvise gutyo nyine mbibona gutyo ntabwo nzi ngo zagezemo gute. Nyine nze kumbwira neza uburyo ki inzoga bayisanze mu gikapu cyawe. Ukuntu yagezemo ntabwo mbizi. Ntabwo tuba utabizi kandi igikapu ari icyawe. Ese kuba igikapu ari icyanjye bivuze ngo igihe cyose mba ndi kumwe nacyo ntabwo nzi ukuntu yagezemo pe. Ubwo rero sinakumvira ku ishuri uburyo cy'umuntu yaza mu gikapu cyawe uri wenyine wicaye mu ntebe madeni bamara gusaka bagasanga inzoga mu gikapu cyawe imusohotse. Ni ikibazo nyine nanjye sinzi uko byagenze. Kugira ngo noneho ibi bintu noneho tuza kuganiraho n'abayobozi kuko ndi kubona ese nimba atari wowe ukaba udashaka no kubibwira abayobozi ukabasobanurira neza uburyo ki atari wowe noneho ubumvishe. Nyine urumva ko bigenda kurushaho kuba bibi kuri wowe. Kandi matirisi baramubwiye ko atari yaramusobanuriye. Ese wabonye yarakumvishe? Ntabwo mbizi ko ntabwo ndi mu mutima we. Nategereje ntegereje kandi igisubizo. Hari ukuntu umuntu yakubwira ukabona ko wenda wakumvishe cyangwa nyine yumvishe ko ibyo uri kumubwira uri kumubeshya. Ibyo ari byo yaranyumvishije. Umva yarakumvishije nabo ubwabo nk'abayobozi barakora iperereza ryabo ntibazareba niba ari wowe cyangwa atari wowe ushakisha baba barazizanye nimba barashakaga no kugushyira mu mitego cyangwa bari barashakaga baba bari gusa bakazishyira mu gihugu cyawe.